Nimumuzi n'ikibona umwe abibona ukwe bwije yizize nanjye pfirize nimumuzi. Tugiye wa muntu tugiye gusaba umugeni wa Tino. Gahunda ni ukugira ute? Gusaba umugeni. Ese gahunda zawe zose ni ugucyura umugeni? Uwareka tukazamucyura ubutaha. Turacyura umugeni. Ntari ako se baranugwa n'urwo rupantaro rucitse urebe ukuntu rumeze. Mu mama. Ubu se ari ukuri kw'Imana so wagira ubwenge utawakira. Ariko yizeye none bararinda buri zo. Ariko naje demba ndi urembe dumu. Yewe na margi ro fucking all night. Chakuza ubwo kandara keza ariko ipantaro wabe wakina. Ndakashimba. Ariko suji mandebera arakara. Urukije kata ariko yakuba. Are you sure man tugiye umugeni wa Tino? Ari dukomeze n'iki n'iki. Are you sure man? Umugeni madamu ngwino urebe da ngo aba ni abageni harya ngo kurebesha umugeni ahubwo mwiwe. Yego. Umuntu ntabwo ari umujura. Reka si umujura ahubwo aje gusaba umugeni. Mu Rwanda umuntu aza kureba umugeni ampantaro se aba banza bamwe bagenda batura amazu y'abantu. Ibi ni bimwe bigezweho. Aba ni ba bagenda. Ahubwo ko ari bakwe bawe. Ese ibyo twabwo tuba tuje gusaba umugeni ahubwo. None se uragusabira ninde sha niba utari ikintu? Umugabo tuzanye asigaye inyuma. Are you sure man? Umukuraza uza gusaba usabira ukaza umusize inyuma gusa ubujanye. Ngwino ngwino baje. Cyangwa muje gusaba iki sha? Tuje gusaba umukobwa. Nibyo bibagenza. Ase urabona gusaba umuhungu wanjye. Umukobwa muje gusaba se bamwitana. Hajya bamwitana. Igicucu bajya. Urabona gusaba umuntu utazi izina rye. Are you sure man? Namwibutse. Bamwitana. Byose ni kwisi. Winde no gusaba umuntu bitazi. Byose ni kwisi. Dumi bakagira Imana. Umuntu ateta umuntu atazi. Namumenye. Mwatwinjira izina rye mwebwe mumunsi. Mwabarindure mwumvire mu rugo mbara namutazi mukobwa. Oya twamwutse bose. Kabaye. Amwita Hari umukobwa witwa Uwase tugira ngo tugira. Ariko bamukuduca bariza baramuzi no kuri kuri. Ubu ni muragenda. Abo mwe mwagenda tutagenda. Aba nata ubusuru ko naje nabaye. Amahirwe yanyu umukobwa muje. Amwita Priscilla. Tumaze nk'amezi abiri dukora. Are you sure man? Amezi abiri ugahita uza gusaba umukobwa ushaka kubaka urugo. Urwo rugo uramara amezi angahe? N'ibyumweru. Izo ngo z'ikigezi. N'ibyumweru bibiri. Uwo mwana se tumubereke. Are you sure man? Tukamuzana tukamubereka. Ibyubahiro byanyu mwatwereka uwo mukobwa tukamureba nkaba n'umuhungu wanyu umukobwa tube tukabona asa nkaba niba nawushima. Mwereka se umukobwa nk'izina ubwo si inkwavu nke. None se umuntu wamukwa inkwavu cyangwa wamukwa Shaka. Shaka iyi ni ikintu muzacukura muzahabu. Reka tumubereke sha mwana wanjye yarize. Guhera primaire gardienne mwishyura ibihumbi yishyura kugeza arangije kaminuza mwishyura. Ubanza se n'abamwumva. Reka z'umurebe. Ndabona asa neza da ni mwiza. Umuhungu wanjye abigaragara neza. Ni mwiza nanjye naramushimiye. Nabonye nanjye wamushimiye polisi namureka nzaza kumusabira. Cyane ni sawa cyane ni wana wakina ahubwo se wacipe veja cyane cyane mu byawe. Ushize nk'ukwezi kumwe cyakaza igicucu. Harya umusore amabuye wambwa. Yona ari ukuvuga ngo urya. Burya nanone ni ukwezi kumwe ntabwo ari amezi. Are you sure man? Bakwanza ni cya kibando cyanjye nakwereka ukuntu tugura ukwezi. Ukareba ari umukobwa amumara igihe kingana iki mukundana. Ku kwezi? Ubu rero urumva wakemera se mukajya kubana? Nta kibazo. Noneho He shot you. Nimutubwire muradukwa inka zingana. Hajya mu gutira umwaka zingana. Ni urukwavu rumwe n'isongo nibwo turabakwa. Urukwavu rumwe n'isongo baruka umukobwa. Nibwo turabakwa. Are you sure, Emmanuel? None wikanze iyi ngiyi ari ihene boroye uragaragara kuzutura mu gihe. Si ihene kuko nanjye narize. Arize. Narize. Hata ari cyo bakanga. Wa gatandatu primaire. Nawe arize koko ntugaseka. Umwana yize diplôme yahereye muri gardienne bamurihira ngo bize agaciro wa gatatu. None akabyagoye cyane cyane. Hoya museka wanyu ibintu nk'ibyo ngibyo museka. Kano gukuraburiza neza kwe ariko ntabwo wize. Umva museke ugabanya izo kabiri z'abanyamugi. Ubwo uri mu biki? Kuneza Babylon mu biki? Sawa metero we warize. Yabimenya icyo ndi umukobwa wanjye. Aba yari ibiri imvugo wagira ngo ni izo gukangara tete. Ngo aha niho nawe umukobwa wanjye umukobwa wanjye harya ngo ni inkwavu zingana. Ni umukobwa wa muzima wa mukuru inkwavu cyangwa mukuru. Aho kuvuga ni inka imwe yonyine. Madamu baraduka inka zingana wowe. Umukobwa wacu agomba kugira inka imbere y'abantu ebyiri. Jesus! Navugaga eshanu none ebyiri. Aba yari imbere nabo ngo ni inkwavu. Ibyo bintu inkwavu birumvikana se. Ariko ikintu ugiye gukora gusa ubu kubona ari abantu bashobotse wagira ngo batoranywe mu muhanda. Ureba nk'uyu nguko yambaye. Uyu nguyu kuza kudusaba umukobwa wacu reba imyenda yambaye. Kosha we gucukura imisarane. Oya. Ni mu biki? Ndagusaba umugeni. Ikote yambaye ra. Abantu baza Ikote gusaba ni umugeni. isengeri yambaye. Umugeni muduha umugeni wacu tugenda dukora. Kugira ngo muravana mumujyanye. Turavana tumujyanye. Nimwana muravana mujyanye mu Rwanda. Oya ntabwo twagenda tumusize. Ntabwo mwagenda mumusize. Ahubwo mugiye tubazane izo mbuzi ebyiri z'inka. Ko mufatanye na ka kantu madage ndabere ka kantu kari mu nzu. Ese vuga zimeze nk'iz'ibirayi. Oya. Ngo muravana mumujyanye. Turavana tumujyanye. Baranjyana papa baranjyana. Baje gusaba. Ni ziri. Gusa bandikishije sinabimenya. Gusa ni iby'Abanyarwanda. Nabanze mbere ikintu ugiye ko nakoroye ni koko. Papa nawe nakubereye ikintu. Nabatimburamo. Nakogoshe cyangwa washe. Ko yabuze igikoni izo kabiri z'abanyamugi. None ugiye kwishyura. Urashize none. Ntabwo ndanishingiye kuko nunashingiye. Ugera muri segonderi kaminuza urarangiza masters indi itarigeze yiga n'abiri ya primaire ushaka kujyana. Ariko papa uri ni umugabo Imana agasuzuguro yageneye. kameze gutyo Are you sure, Emmanuel? ko mugabo ubu ngubu ari wowe umukobwa wanjye muri kubona muri abo inka zingana. Mana y'u Rwanda ibintu se byabaye. Oya ni imbwa zimwe yo kwa muganga twaba twite. Umve. Turabigenza gutya. Turongeraho imbuzi ebyiri. Imbuzi imwe y'urukwavu. Turasigara iki mu rugo? Ntacyo. Bose umukobwa w'abandi ko mu gikoni cyawe kuzajya mutungishije. Apostle, we hear of this. Nyakubahwa we, obwera umwana. Ntabyo gupfa muze ibyo ngibyo tuba tubizi. Ibitoki. Hadi ibitoki. Hariya gasamo iswagira urutoki. Umva basha muve mu magambo mujye mu bikorwa undi mwitwaje angahe none. Harya twazanye angahe? Twazanye angahe? Hari ibitoki cy'umuntu ahubwo mfite telefone hano no turabona. Urugi tuzaruzana Twaje na bati. Arazimwa noneho muzimya telefone itagira abantu nifatanye n'urugero wasohoka vuba noneho mugere mu nyuma. Ahubwo akira. Akira ahubwo. Uko nicyo wambuze iki ni ikintu mu buryo bw'umukobwa wanjye mwarazinga. Akira ahubwo. Urashize none. Bose ko nta gitaki none ushaka itagira n'urugi. Turabongeza. Mwabari imbrenge ndabambasha mutambura mu Rwanda kwamba. Kuko turabongeza n'urugi rwa telefone ariko batiri tuzajya tuzi gutwara. Rero bana y'u Rwanda ariko sini ikima uritaba. Yes. Upimira ibishyimbo by'urugero. Bareka bimwambuye mu rugo mwambwa cyangwa ufatanye n'akakantu. Nawe yurutwe so umukobwa. Cyane tare amatari umukobwa. Ukwinya inkweto yakurinze imyuga. Ubona ubuzima bwawe bw'umukobwa. Twigane arashaka.